aguka aguka kandi waguri mikore n'imihigire yawe ikiganira guka ni kuva kuwa mbere kugeza kuwa gatanu saa 8 kugeza saa 10 ni kuri radio Imanzi ijanga 5.1 FM uza kugira ngo bahabwe ubufasha nyuma y'igihe gito tukabasubiza mu buzima busanzwe dukorera indera ariko n'ahandi hantu hatandukanye yego none se uratubwiye ngo abana ngo bamineshejwe ngo basubizwe mu buzima busanzwe abana mwakira n'abana babameze gute na abana batwite cyangwa bonsa imburagihe na abana twita gutya ngo ninzererezi babakobwa ariko na abana bakorewe ihohoterwa na abana ndetse bonako batereranywe n'imiryango yabo ari abakobwa batwite mu rugo ntibabyihanganire bakamwirukana aho ngaho turabakira hanyuma mutangira 2023 mwavuze ko mwibandaga ku bana bo mu muhanda w'abahungu ese byananywa mwaretse kubibandaho ryari byari bitewe n'iki twaretse kubibandaho 2012 hari programme yo kurerera abana mu muryango yego bafunga ibigo by'imfubyi ariko tubona ko icyo gihe dutekereza iyo gahunda hari abana b'abakobwa benshi bari mu muhanda kandi nta wundi muryango tubona ubitaho tuhita dushinga iyo programme ubu imbaraga zose dufatanyije n'abandi bakora muri iyo domaine kugira ngo turebe ikintu kijyanye na no kurandura burundu isambanywa ry'abana gutera inda abana b'abakobwa b'abangavu ndetse n'ihohoterwa rishingiye ku gitsina abakobwa bose mwatangiranye se ni icyo kibazo bari bafite bose niko basambanijwe yego nta mukobwa muri Centre Marembo keretse umwana w'umwana ari umukobwa utaba yarahuye n'icyo kibazo bari no ku muhanda bakareba mu masanga baba hotera bari mu mago ku muhanda urabyumva ni ya nsina icibwaho amakoma n'uhita wese none se abo bana umuntu wese utewe inda ugize ikibazo arabagana cyangwa mufite icyo mugenderaho mubafata kuko abana baterwa inda ni benshi abo mu miryango yabo bashobora kubyakira ni benshi kugira ngo mwemere kwakira umwana biba bimeze gute n'ubu abameze ati umwana wese turamwakira wenda muri programme ya Safe Home na Rehabilitation na Reintegration bona ntitwakwakira abana bose turareba ufite ibibazo biremereye ariko nuja tugana dukora ubuvugizi hari ama ONG akora muri iyo domain ndetse na Isange One Stop Center kuko turafatanya duhuza ingufu n'abantu bakora muri iyo domaine bose abo bana rero murabakira ese mufite ikigo mubabamo bakabamo mukabarira ubushobozi bwo kubarira mu bukura he ni ikigo cya leta ni mwebwe mufata amafaranga mukayishyiriramo bigenda bite ari leta n'umufatanyabikorwa wacu mbone n'umwanya wo kushima cyane ari ribu umufatanyabikorwa wacu ariko hari n'imiryango mpuzamahanga nk'ubu ngubu nko mu kugira ngo dukore hari gahunda dufite yo guteza urubyiruko ababangavu babyaye ijyanye no guhindura ubuzima bwabo ariko tugamije iterambere ryabo wenda aba bana b'abakobwa baraza kubabwira hari nk'umushinga witwa byuka abakobwa turebye hanze urebye nk'abana b'abamotari nk'abakobwa bari b'abamotari bake cyane urebye nk'abakobwa bari mu bwubatsi hari ukubaka amapave hari gukora amapave hari ukubaka amakaro hari ukubaka mbese ya mirimo bisi batanaho tuvuga ngo ni y'abagabo usanga ni bake cyane nko muri uyu mujyi ndibaza ko hatarenze abakobwa batatu cyangwa bane nibyo muri gushyiramo imbaraga kuko
ibyo ko gusumbana mu mirimo mu mirimo cyane cyane ifite ifite amafaranga udashobora kugira chomaje kandi ihemba neza usanga igitsina gore kiri inyuma cyane aho rero turiho turashaka gusenya aho ngaho aho birimo murahibanda cyane turiho turahibanda ubusanzwe bigaga gusuka kudoda kujya imirimo yo mu gikoni ibintu nk'ibyo ariko ubu ngubu twafasha aho ngaho iyo twita imirimo dusanzwe twumva kwari yabaga reka wenda ubwo nabo bari hano batubwire muri iyo mirimo wavuze busanzwe rero yabagabo mwibwe mwigamo muhemyuga barimo kuvuga dere kuri ngoyi murakoze ngiye ntego umwuga w'umumotari wowe umumotari hanyuma wowe wiga yeniga mu bwubatsi wowe uri umwubatsi hanyuma si aba bakobwa batangiye ryari watangiye ryari batangiye mu kwa cyenda matariki ya nyuma nari nkibaza Clément kubera iki aba bana kubona baba baracikije abana amara bakiri batoya bagacikije amashuri kubera iki mutabafata ngo mubasubize mu ishuri ahubwo mugahitamo ko bakora iyo myuga dufite programme n'ubundi ijyanye n'uburezi busanzwe harabiga imyuga n'abiga n'uburezi busanzwe biterwa n'amahitamo y'umuntu icyo hisemo nicyo tugushyira mu kiga kuko ari nawe dufasha kwiga amashuri asanzwe biga mu buryo butandukanye n'umwego bitandukanye yaba ari ababyeyi b'abana babyaye bakiri abana ariko by'umwihariko n'abana babo bakomokaho rero amahitamo y'umugenerwa bikorwa wacu niyo dukurikiza ni ukuvuga ngo umwana araza akihitiramo abanza asubira mu ishuri nge nziga ikinziga ikinziga iki yego okay tugaruke kuri kazi gato none ahitamo naho kwiga cyangwa mufite ibigo mukorana nabyo dufite ibigo dukorana nabyo aho tubohereza kwiga ariko by'umwihariko iri shuri dufite ku ishuri mu namahugurwa banyura mu gihe gito kwabanga bari kwiga kubaka amakaro n'amapave ntago ari kubaka ibibonetse byose ni ukubaka amakaro n'amapave ndetse n'abanga bari kwiga gutwara moto bahugurirwa ku ishuri mu kigo dufite ku ishuri banyura mu gihe gito tukabahugura hanyuma igihe cyagira nyine bakara Arumutse sashatse kwiga nda ibintu mudafite akifuza kubyigira aho biri byashoboka cyo gihe biterwa natwe amikoro aho tuyakura mu bafatanya bikorwa ndetse n'abaterankunga amikoro ahari agendana n'igikorwa tuba tugiye gukora ibyo bishoboka birakorwa ariko niyo bidashobotse ngo ngubwo ajye mu iboneka hanyuma twagarutse wagiye guhitamo umuntu w'umukobwa nkawe ungana gutyo uri mwiza kobwa mwiza nkawe ukeye gutyo ugahitamo kuba umumotari ibyo bintu ko numva ari ibintu bisebetse aya ntabwo bisebetse ngo wahisemo kuba umumotari ugendeye kuki urabona umuntu areba ahantu hari amafaranga niba kudoda bigera mikoro niba kudoda bitakigira amafaranga cyane kandi mfite umwana nabyeye ngomba kwitaho akagira ahagera nanjye ngomba gukora cyane uri kubona moto biri kuroha kuyiga biroroha cyane uri kwiga moto umaze amezi angahe amaze amezi abiri ubu ngubu nuvuga ngo uzamara kwiga moto ukorere perime hanyuma ujye kuba umumotari wumva numa intego yawe muri ubwo bumotari ni iyihe kuri wowe cyatumye ufata umwanzuro ukavuga uti singiye kwiga nkuko abandi bahitamo kwiga ngo nsubire mu ishuri nkomeze singiye kwiga kudoda aho gakunda kwiga kudoda amamashini bari kudoda imashini bakaba amamashini bakadoda singiye kwiga ubufundi mpisemo ngiye ubwanjye kuba umumotari ufite iyi ntego rero ndebye kudoda narabyize nza amafaranga yabyo n'agaciro kabyo nibyo ngiyemo nabyo nza agaciro kabyo ngiye mfite kwiga iyo moto nkayibona nkayihabwa nkayikorera narangiza nkashaka uburyo kinyiga nayo nkayirenga nkajya no kwiga ibindi ntago ariho nzagarukira wumva uzagarukira he hatubwe niho dushaka kumenya intego yavuga ngo ndi kwiga moto ejo cyangwa ejo bundi nzaba ngeze aha iyi moto izamfasha kugera kuri ibi kwiga kwawe moto ufite uwuhe mugambi nyine ngewe amategeko y'umuhanda hagenda birutana genda ushaka kategori bitewe naho ugeze nzagenda nshaka n'izindi zisumbuyeho kugeza ku nyanya Mario F wowe wumva uzaba umumotari ukava ku mumotari ku mushoferi sibyo uri kuvuga ukazatwara n'amakamyo
cyane tukira tukubona urumuko gutwaya makabe niyo numero yawe okay uzakomeza se utwarira abandi cyangwa nawe harubundi buri cyo n'uko urumva nzankorera amafaranga zubaka inzu zaguriye anje modoka yo kugendamo na moto ya picnic ariko warahere kuri moto uyu mwuga w'umotari muri Kigali uzakorera muri Kigali ubuntarega ajya kwiga ikintu afite intumbero n'icyazakora uko azabigenza muri Kigali uri umuntu w'umukobwa hari abantu bajya bavuga umuntu ajya gucinya indege akoze ngo ibyo bintu zabishobora ibyo bintu numva bizakorohera ahubwo byamaze koroha eh ubu ngubu tubwire rero abantu abakobwa bari kukumva hari abakobwa benshi bari kukumva sibyo yari afite icyo gitekerezo cyo kuba umumotari akakavuga ati siko ndi umukobwa aya majoro barara nzayarara bataha ijoro ese kuzinduka nzabishobora nsize umwana wanjye mu rugo ese ubundi uyu mugabo w'umumotari ufite iyihe nyungu wowe tuganirize ku buryo n'umukobwa uri kukumva wigeze kugira ngo gategeze kukagapfa aza kumva ibyiza wowe ubwawe intego ufite n'ibyiza birimo kuza umumotari Yeye ntago nzakora amajoro uzabigenza guterera ngo kuzaruhura umubiri wanjye amasaha yabugenewe bisanzwe nyine batubwira utanga sangahe nge nzajya uko nyine nabipanze n'ubwire wowe n'undi wese abyumva yero umukobwa avuga ati ugutinzanya nagera kaza y'amasaha tuzo y'amasaha yego undavuga ati ziko kuba umumotari w'umukobwa bishoboka koko hari abandi babiriho babitegura nzajya mbyuka mu gitondo nzajya mbyuka saa 11 n'igice nzajya nangira akazi kanjye saa 12 wenda n'igice nzajya ngera mu rugo saa 2 n'igice amafaranga yawe cy'urugendo witahiye nzajya mba nabonye nzajya niga kunyurwa nayo ko ntawe nzajya njya gushaka byinshi ndi umukobwa ntazagira n'izindi mbogamizi muriramo nazo ibyo ngibyo bizatuma mbona amafaranga nduhuke mbone n'umwanya wo kuganira n'umwana wanjye tubeho umuntu w'umubyeyi kandi yo uri amwenjinyeri nawe rero turamugarukaho umumotari wacu kugira ngo asobanure cyane abantu bifuza kuba umumotari injiniye igengera mikoro nawe utubwire urumva urateganya gute ejo hazaza hawe mu bwubatsi bwawe ese koko tukwise izina uzaba ryo cyangwa bimeze bite ngomba kuba injiniyeri tubwire ku myaka 18 ubu wagiye kubaka uri umukobwa koko cyo ni ibintu ikintu cya mbere mu buzima narize ariko nta wundi mwuga nigeze ngerageza wagarukiye mu kangahe nagarukiye siniyasiri nta wundi mwuga nigeze ngerageza ariko muri njye nifuje kuzagerageza umwuga wo kubaka wakuze wumva bikurimo oya gusa ukuntu nabibonye mu bintu bitanga amafaranga afatika yego nawe ubwawe iyo ubonye ayo mafaranga ubasha kuba wagura iyo nzu ukayiyubakira abantu bajya bazi kwabwira ati ino nzu narayiyubakiye ariko ngo abafundi ngo ntago inzu zabo kuzubaka ntago bikunze gushoboka oya birashoboka none se domi mu by'ukuri ubundi reka mbanze nkubaze wabyo ufite imyaka ingahe natwise mfite 16 ufite umwana ungana gute mfite umwana w'umwaka n'igice ukimara gutwita ntiwumvise ubuzima bwawe burangiye wiyakiriye gute ugiranije n'icyo gihe ubu none urumva umeze gute igisha umuntu cyangwa se ubwira umuntu wahuye n'icyo kibazo ko kubaho bishoboka ku buryo ari bwumve ibyakumva ko kubaho bishoboka ubu niwumeze neza niwishimye hari gukihebye nk'umuntu wumvaga isi murangiriyeho ubu ngubu ho uri gutekereza ngo ndukwiga kubaka ejo nzaba iki ngiki bya bindi byo kwiheba byakuvuyeho ngaho ubwira umuntu rero muganirire umuntu wihebye wahuye n'icyo kibazo wowe biki kuba byagenze gute ubu ngubu no bimeze gute ngiye kimbaho natize kwiyakira kuko icya mbere mu miryango ntabwo ari abantu bumvikanaga ndareba ndavuga ati se iki kibazo ndakivegezaho gute ninyibagezaho none barahita banyirukana ariko ku bw'amahirwe baranyumvise nubwo batanyitayeho baranditse mba mu nzu namaze amezi 4 nariyakira muri ayo mezi 4 ashize nibwo niyakiriye ndavuga ati n'ubundi byarabaye byararangiye kandi sinakuramo umwana nariyakiriye ubuzima ndabukomeza nubwo bwanguye pe bwaranguye cyane ariko ndashimira Imana kuba ngiye ubunyihagaze kandi mfite n'umwana muzima cyara kugoye gute kubaho kuba nibyo kurya barabikwimagase kandi batarakwirukanye kubaho bashobora kuba bataranyirukanye ariko mu muryango bura kubaho nta muntu ugira ubwiri byawe nabyo ni agahinda
umuryango ukaguterana ukigunga muri njye numvaga ko ndi njye nyine ubuzima burangiye nageze abonekereza no kwiyahura ndavuga ati reka ngerageze byibura nibi bibi nimbicamo hari ibyiza imbere kandi koko ibyo byiza ndimo ndagenda mbibona nere kintu nashishikariza abagenzi ba hanyuma ibyo byiza wabigezeho ubu ngubu uri kubona gute kugira ngo urumva wari byarakugoye uba mu nzu ameza ni utari yakira ugeraho wumva no kwiyahura ubuzima ubuhaze kumva ushaka no kwiya ku buzima sibyo none ariko ubu ngubu urumva ubuzima uri kubureba n'imbere n'uburi imbere ukabona buraryoshye kora ni imbere ni heza cyane ubu ndumva neza namaze kuba umufundi nabigezemo ubundi umuntu uri gukorera amafaranga ubwo rero ugeze ku kibungo butuvugana umuntu ufite umwana w'uruhinja ariko mu gihe cyashize ubuzima bwaramushaririye ariko none ubu afite icyizere cy'ejo hazaza ubu ngubu noneho ubu bimeze gute uri umuntu umeze uti ufite icyizere cy'ejo hazaza icyizere mfite kandi n'intego mfite nuko nimara kumenya kubaka amapave n'amakaro muri njyewe intego ya mbere mfite ni ukubasha kuba nabishaho umwana wanjye sinzatume yigunga nk'ubuzima nanyuzemo kuko buriya ubukenshi na kenshi ubuzima wanyuzemo bitaburwanyije bugaruka kuri wa mwana wawe wabyaye umamvira mvuga ati intego ya mbere ni ukugura inzu nkamenya ati wa muryango utaramfashije nabo nibarebe icyo nagezeho rero uzayigura iki iyo ndi ikintu nzayigura ni muri bya muri amapavi n'amakaro nize namenye gukora nkaba nsigaye nkorera abantu bikageraho nanjye nkajya nkoresha none se uyu nshimye mugenzi wawe we yize umumotari moto bazamufasha kuyibona yego crema iyo umuntu aranyuze mu masimu muhereza ntimumwemerera akabona ikintu yize ukamubaho ubufasha niba ari umumotari ereze kubona akabona perima akagira gute moto ntimuzayimuha iyi gahunda ni gahunda twise ry'ukabakobwa yitwa izina ryiza yego rero hari mu masomo biga hari amasomo navuga ngo tekiniki uko kubaka uko gutwara uko kuzakorera permis provisoire cyangwa definitive uko kwiga kubaka amakaro yo ku nkuta yo hasi bordire nibyo bindi ariko iruhande yaho hari andi masomo bafite harimo ayicungamutungo harimo navuga ko ya family planning harimo ubuzima bw'imyororokere harimo custom care buriya uze kubaza muri aba bantu uburyo babonye umukiriya uburyo bamufata ya marketing ya communication twinshi cyane kuko urebye turashaka umumotari w'umukobwa akora kinyamwuga kuburyo abona abakiriya benshi cyane abona abakiriya benshi mbese n'uwatwaye avuga nsigara na telefone ya atari ikindi ahubwo ari uko uretse n'ibyo ngibyo tuzareba n'uburyo bakora tubahuza na tekinoloji kuko ubungubu nabo barayikeneye warubajije ikibazo ati bazakura ya amafaranga yego nicyo rengiye kuvuga batazagenda bakicara bakazi karabuze hari turi mu biganiro n'amabanki turi mu biganiro n'ikigega cy'urubyiruko n'abagore kugira ngo kuko umushinga watangiye muri uku kwezi kwa gatanu ariko amasomo ni amasomo tekinike bayatangiye mu kwezi kwa cyenda bafite package zigiye zitandukanye ni ukuvuga ngo biteganyijwe ko mu kwezi kwa mbere niba atari kwa kabiri ndebye kuri kalendari hazaba hari koperative y'abamotari b'abakobwa ubundi mufite abamotari bangana iki bameze nk'uyu uri hano 30 bazanakora provisoire kuwa mbere niho bazabaye gutsinda rwose baturiho umugisha rwose bazatsinde na koperative mu kwezi kwa kabiri y'abana
b'abanyamwuga bazi kubaka amapave, bazi gukora amapave, bazi kubaka produire. Bo barangana iki? Ni 30 nabo. Urumva ni umushinga w'abantu 60. Abana b'abakobwa babangavu 60. Bivuze ngo barangije nk'abamotari. Hari moto bazigiraho zirahari za Centre Marembo ni moto 10 nshyashya. Bazigiraho biroroshye ko mu kwezi kumwe cyangwa amezi abiri bazaba bafite map y'umujyi wa Kigali. Bivuze ngo batarana soze turi mu biganiro ari n'amabanki kuko ntidushaka hajyemo icyuho hagati yo kwiga no gukora kuko ntacyo twaba twarakoreye. Aba pave bahita babona ibiraka kuko dufite nk'abantu bariho batwegera bakeneye kuzahita bahabwa akazi straight. Hari nk'amakampani abiri niba taratatu mu biga kubaka amapave ndetse n'amakaro. Mu bamotari turiho turi mu biganiro uretse ko no mu bamapave kugira ngo banki zizamworohereze. Nka Asiya yabikomojeho azakora azayikorera ntabwo ari ibintu by'ubuntu. Rero turi mu biganiro banki yantumye ibintu byitwa business plan. Tuzahuza n'iyo tekinoloji nshobora kuzaza nkakubwira ni Jose ukeneye ugeze mu rugo ukeneye gaze cyangwa se amata y'inyange cyangwa se ngiyi jibu cyangwa se ikindi cyari cyo cyose ari ku isoko ariki ngiyi nimero ujye uhamagara nje nkuzaniye ikintu cyose cyane. Cyangwa nguru urubuga zuranyura kuri uru rubuga ni ya tekinoloji ubona umuntu ukuzana byihuse iki kintu. Niba ushaka kujya kuri airport nimugoro ku buryo budahendutse umenya ari mu rugo amonye ne kuri telefone ye uramuhamagaye ahita afata moto ye. Ni moto izaba ikozwe ku buryo burindo n'umwana w'umukobwa itwaye ihohotera. Nimango ziratandukanye. Gerageza kuzanya kugira ngo wenda abantu bayisobanukirwe niba bishoboka. Iyo moto izaba nko ku ruganda turiho turavugana n'umuntu mu supplier zaziduha. Ni ukuvuga ngo izaba ntayihurira uyitwaye n'umwicaye inyuma hari ikintu kibatandukanye. Kabo kashutse ndetse wenda nawe n'uwa twafite security hariho sentire mufata inyuma n'akantu k'inyuma kamufata agenda ari afite umutekano. Uyitwaye agira umutekano ndetse n'uwatwaye agira umutekano. Nahafata bimeze neza cyane. Nahazabahuriye n'uwatwaye uretse kuba bari kuri moto imwe cyane. Nahafata rwose umutekano w'uwatwaye ndetse n'umutekano uyitwaye. Izaba ikoze ku buryo adashobora kugira iho urareba amamoto aranga mu muhanda ufata munda, ufata ku mabere, ufata ku mwegera. Rero izaba ari moto twatekerejeho imurinda ihohoterwa. Yego. Okay, ndumva n'ubundi kibazo nayengiye kubuhita mbabaza, nayengiye kubaza umwenjeniyeri wacu nti se numara kwiga ukavuga ngo akazi karabuze nk'abandi twicira ngo akazi ubu nzi ko akazi kabuze ngo ubumbora nize kubaka ngo ngo umufundi ngo nzi gukora ariko nyine ngo akazi karabuze ngo abantu bakihera bene wabo ngo nta kazi tukibona ariko ndumva icyo gisubizo gihari kuri bo nta kibazo gihari barashubijwe. None se ndibaza abo bana babo bo muri kumwe bo mubateganyiriza iki na rega bura n'abana babiri murera n'abana babiri mwamurera murakoze cyane. N'abana babo hari ECD ni ukuvuga ngo bazana abana ku kazi bakabashira iruhande. Hari ECD iri ku murenge nayo yemeye kuzakira abana babo kandi ni ECD ndumva izana tuzagira mu ruhare rukomeye kugira ngo n'abana kuko ECD mu
mubyigamije igamije protection y'abana mbese kurinda umwana n'umutekano w'umwana akaniga akaniga ICD igamije gukangura ubwonko bw'umwana icyo bita cognitive development igamije kutagwingira kuta kurya neza umwana politike y'igihugu ya muri iyi programme yashize mwimbaraga mbone n'umwanya wo kwishimira cyane kugira ngo abana baba bana ndetse abana kuko mu makartie hariho ICD zitandukanye ari home based ari community based ari center based hose zirahari no kuvuga ngo rero naba bana igahunda iraba turayiba gezaho gusa kumurenge hari haracyari kibazo kuko ICD yo kumurenga itahakare itahasatana aba bana barangiza amasomo saa 7 urumva ntibihuye turashaka ICD nibura igera saa 10 akazi kabo karangi niba domina agiye ku kazi amenye ko umwana we ahana musize umutekano aza kumufata saa 10 arangije ikirakake ataha akamenya nibikorwa byo mu rugo Duraza kwakira n'abantu ku murongo wa telefone bafite ibyo kubabaza wabaha nimero emi baha nimero za telefone hanyuma dukomeze tuganira nageza tuzajya tumwakira baraza guhamagara 0788 336 559 iyo ni MTN Airtel Tigo 0783 76 96 96 aha Domi egera mikoro nkibarize wowe nk'umukobwa w'umwubatsi wari warababaye wari wagize ikibazo mu by'ukuri n'iki kintu wabwira umuntu wumva ko ubuzima bugoye nyuma yo kubyara reka twanze kwakira umuntu gukomaga data nkwakira hadi manzalo nana wi mwiriwe neza Cristiano witwa eriye he yego Ubugesera. Umvisara ko ga umugogo w'amatari n'umwubatsi? Yeah, abogwa w'amatari kapsa. Turayishimiye nabo baze bafatanye na basaza babo guteza igihugu imbere. Ni byiza cyane. Aho wamumbariza eze izo moto. yabyumvise araza kumusubiza hanyuma nari nkubaza turaza kwakira n'abandi noneho wabyandika tukaza kusubiza rimwe niko engineer gira icyo ubwira umuntu umwana w'umukobwa watwa bateye inda akaba ari mu buzima bubi akaba yumva noneho ari no gutekereza kuba yakwiyahura nk'ubwo buzima wanyuzemo ubu wowe ukaba wumva gira ikintu umubwira n'icyo wamusaba ikintu njye namubwira namushishikariza yihebe nta nareke kwigunga ahubwo kuko ntiyigunga ariko kwigunga kuko imbere hiwe nubwo ibintu umuntu anyuramo buranaryo ni ishuri abyihanganire ariko igihe cyabyo nikigera azabivamo ikintu kindi namushishikariza nkanjye nimara kubimenya kwiga amapavi n'amakaro nanjye nkagira urundi rwego ngeraho harabo nanjye nzafasha ufite iyo ntego iyo ntego ndayifite kuko hari bagenzi bacu nk'uko mami yabitubwiye ntabwo ariko abantu bose iki gikorwa ariko cyabagezeho ariko hari n'ubundi bufasha nanjye nifuza ko muri icyo gihe nimara kubimenya hari abantu umuntu ukomeye cyane ufite kashi zawe nawe ugafasha abana bababaye nanjye ndumva ndishaka icyo gikorwa uwo muntu nawe areke kwiheba ejo heza harahari birashoboka harahari kandi wowe wagize amahirwe ntawe yabonye se ubwo urumva bishoboka aya mahirwe
nanjye narayabonye ndayishimira ariko nubwo nawe igihe kitaragera ngayabone ariko ndakeka ko hari birahari ubwo nuko bitaramwigaragarisa akomeye tugarutse hanyuma se umuntu wumva mukobwa ufite umwana agiye mu bwubatsi ushobora kukubwira ngo wa mukobwa ugiye gukorana n'abafundi n'abayede ubwo ntugiye gushaka indinda wamusubiza iki kandi barabivuga babivuga n'abantu bo mu cyaro babivuga wamusubiza iki iyo babwiye ko ugiye kubaka uri umukobwa kubera ko bavuga ko abafundi bagira imico itari myiza bo bagerageza kuguca intege ariko niba uzi icyo ushaka ndakeka ko iyo nda ntago wakongera kuyitwara ahubwo wakurikirana ikikujyanye hari abaguciye intege barahari banciye intege bakambwira ati se ntago ibyo bintu uzabishobora ibintu biba mu bafundi tuzi sha wapi wowe kabisa babwira ati yewe ahubwo reka buretse noneho mu minsi iri imbere ngiye kubigaragariza ibyo bikagutera imbaraga kuvuga uti kuva ko bavuze ko ntazabishobora ngiye kureba ko nzabishobora cyane tugarutse rero kuri Kirema mushinzwe itumanaho sibyo ra yego tubwira ubundi muhura n'abo bana gute ese hari uburyo babahamagara cyangwa namwe mufite abagenti baba bagezaho nka Marembo Center dukorana n'inzego z'ibanze twigeze kubikomozaho ndetse na Isange One Stop Center hari abaduhabwa n'inzego z'ibanze hari abaduhabwa na Isange hari n'abaza kutwirebera ku kigo wenda by'umwihariko nk'aba bari muri proje ya byuka abakobwa tujya kubafata bo twatanze itangazo wumva bishaka wese afite ubushobozi atari ubushobozi bwo kuvuga ngo ubuhe ubushake kumva yuko ushaka kwiga umwuga ushobora kuza wenda ukurikiye wenda izindi avantage zirimo kuko nk'abano bana kugira ngo tubafashe no kumumereho niba yaje kwiga urumva yaje hafi y'ishuri kugira ngo yige ntakunda afite bwo kubaho tubaha amafaranga buri kwezi mu 50 byo kumufasha kubaho muri ya minsi ya minsi 30 y'ukwezi hariho umuntu ushobora kuza rero atazanywe no kwiga nyirizina ngiye kuza nige amezi 5 nimara kwiga amezi 5 wenda ubwo za kashi zanjye nzanazibonye iby'umushinga ntacyo abitekerezaho ugomba kuba ufite ubushake kandi ukunze uwo mwuga none se ni gahunda iri mu turere twose tw'igihugu cyangwa ni muri ya abo twafashe nabo mu mujyi wa Kigali bano 60 yaba 30 biga gutwara moto ndetse n'abandi 30 biga ubwubatsi bava muri tuno turere dutatu tw'umujyi wa Kigali ariko noneho muri aba 60 twabahisemo mu bana 800 basagendeye kuki kugira ngo muhitemo abana 60 gusa twari twarashyizeho amabwiriza tugomba kugenderaho urumva nk'umwana agomba kwiga gutwara moto agomba kubazi gusoma no kwandika kubera yuko aba hari bariyeri yuko ashobora kujya gukora ikizamini cyo cya provisoire ntabwo wajya utazi gusoma no kwandika ugomba kubuzi gusoma no kwandika twari twashyizeho byibuze uwageze mu mashuri yisumbuye kugira ngo byibuze bafite nubwo bumenyi bw'ibanze bwo kuba yabasha kujya gukora cya kizamini akagitsinda kandi byongeye gomba kuba yaragizweho ingaruka n'ihohoterwa abantu benshi na bazi yuko uwahohotewe wese abyara ushobora guhohoterwa ntubyare ushobora gukora hohoterwa mu bundi buryo ahubwo ukaba ufite n'ibikomere wenda binarenze na wa wundi ubona ko yabyaye kubyara ni ingaruka zigaragara ziriya nizo dukunze kubona ariko hari izindi zitaboneshwa amaso kandi nazo mbi akenshi iryo tangazo se muri tanga rya mwanyigishije mu buhe buryo ese mwambesigejeho ko abantu bose baribonye ese ubundi muri tanga mugiye kingana gute ni muri mu mwaka cyangwa no kuvuga ngo iyi proje nibwo twari tuyitangiye wabyumvise twavuze ko twatangiye mu kwezi kwa 5 ibisabwa byose byo natushyira ku murongo ariko kwiganyiriza na bitangira mu kwezi kwa 9 aba bana rero tujya kubatumaho twatanze itangazo tunyuza muri media kuri social media hose turakwirakwiza tujya mu nsengero tujya mu kiliziya ahantu twumva mu mihanda turamanika kugira ngo turebe kandi kitwereka ko uyitangazo ryacu uryitabiriwe nuko twabonye 800 kandi twari dukeneye 60 no guhitamo abangaba byaratugoye kuko rero ugasanga bose barababaye ariko ubushobozi dufite ari ubw'abantu 60 yego aba nibarangiza muzafata abandi biterwa n'ubushobozi buzabuhari ko twabivuze ko dukorana n'abaterankunga iyi proje twahitayemo inkunga n'umuryango witwa FIT wo muri Canada binyujije muri AMI
nawe n'umuryango ukora muri Canada badutera inkunga rero iyo nkunga baduteye ubushobozi bwari buhari bw'abana 60 ubwo ubushobozi ko bwagenda buboneka ubwo nabandi bazagira amahirwe mu kindi kiciro ariko hari imitekerereze mubona bafite kuri ubu ngubu cyangwa se uko bari kubona biri kugenda mubona ikizere gihari cyuko bizongera cyangwa murakoze cyane ndibaza ko umushinga hari ni no muri RGB ejo bundi kuko nkuko mugenzi wanjye bivuze ejo bundi mu kwezi kwa kabiri kwa gatatu tuzabihagarika ubushobozi buzaba burangiye kandi abana bazaba bagraduatinze bagiye mu makoperative bagiye no gukora bisobanuye ko hari umushinga twakoze nawo witwa byuka bakobwa tugushira muri RGB turategereje feedback ariko ikigamijwe n'umuterankunga n'ibiganiro turiho turabikora n'umuterankunga turifuza urebye umubare w'abana batugana na nyuma yayo 800 twagiye twakira abana ugasanga nabo mu turere baje gusaba urumva hariho abana babangavu bababaye cyane kandi bafite ubushake bashaka gukora icyo ni icyambere kandi bashaka no kwiga no kumenya turumva ko mu myaka izatuza tuzubaka ishure nibura buri mezi 5 hasohoka abana 500 turacyari mu biganiro ni nacyo tugamije n'uwo muterankunga turebe ko tuzubaka ishure yigisha imyuga dusanzwe tuzi ko ari yabagabo kandi imyuga ifite agafaranga itakora ku mafaranga kuko n'icyo aba bana bakeneye imyuga kandi itabura umurimo umurimo kandi irahari mbabwiye iyi ngiyi imyuga ibiri ku isoko barakenewe tugaruke kuri Asia ngera ku forum waze rwose wowe ubwawe utekereze yawe utekereze iki ku muntu wumva ko umukobwa adakwiriye ku motari hari imirimo y'abakobwa yatari y'abakobwa umuntu abafite imitekerereze iciriritse ariko umuco wacu watwerekaga ko umukobwa ari imirimo yemerewe yatemewe nitemerewe kuko akundi twari tutariga dutekereza hafi ubu se noneho ubu bimeze gute noneho niba warize ugatekereza kure umuntu ugitekereza ko umukobwa atawe umumotari umukobwa atakoreye imirimo wamubwira iki abaye ari umugabo yabakurura yishyira Asiye ndakoze isubiza ariko duhereza abaye ari umugabo yabakurura yishyira hanyuma abaye ari umukobwa cyangwa se umugore yaba ari umucantege kuri wowe hanyuma rero ngo ngira inama cyangwa agira icyo ubwira umuntu wahuye n'ubuzima bubi akumva ubuzima bwa mubihanye akumva iherezo ry'ubuzima rirabaye kuri we hari umuntu ugira nyine wahundi ugifata umwanzuro buryo kwiyahura abayumva iherezo ry'ubuzima ryabo we ntabwo byigeze bibaho nk'uko umugenzi wabyamubayeho na muntu bitabaho yamaze gutwara inda ehe keretse washinze urugo okay reka tuzi twakina umuntu ndaje mu kanya imanzaro Hello? Okay, nago turi kumva neza. Hanyuma ukereka uwashinze urugo. Nawe bivuze ngo byakubayeho. Igihe wari watwaye inda, bari baguteye inda. Ngo wari ukiri umwana nawe? Ufite umwana w'imyaka ingahe? 5. Nawe wabyakira umwana. Bari baguteye inda. Igihe baguteye inda uri umwana mu buzima kumva burakubihanya utekereje kwiyahura, ubu ariko ko biri rwose. Ngira ngo n'akantu gatuka kuguyeho wahita uvuga uti ndapfuye ni mu ntabara rwa bwakwica. Kubera ko ufite intumbero y'ejo hazaza ufite icyo ushaka oya ahubwo nirindi n'icyatuma nsentara aho hantu wirinda gute wirinda n'icyatuma nsentara aho hantu hanyuma rero ukomeye kubikora reka amaze atubwire ubundi uri kwirinda gute ikintu nirinda ni ukwifuza kwifuza ibirenze ubushobozi mfite ubwo bigaragara neza ko ari byo bituma se abakobwa bajya mu ngeso ngizo cyane rwose none se asi umuntu uzakubwira uti wa mukobwa we nk'icyo kibazo nabajije mugenzi wawe wa mukobwa ugiye mu motari kuko iyo ibyo bintu muri kwiga ni byo ndi nyine abantu twamenyereye ngiye rimwe kera ndumwe nagize kubona umugore w'umumotari muri Butare umwe none abantu bose bakajya bamwuzuraho twe duturanye ngiye twakaba amafada abantu bose bakamwuzuraho bakamutega
bakamutega ako abandi bamwe ko bavuga ngo doro mugore w'inshinzi uriya mugore ko yamigize inshinzi burare kumva koko ari gutwara mutungo bigende gute wowe umuntu uzakubwira no risasi ubundi ubwo ugiye mu bumotari mu wagabo mu hano habakora abagabo gusaba mu makoperative n'abagabo muzahura mu nama n'abagabo muzahura ubwo ntushaka kuzana undi mwana Uriya rero uyu haya matwi urucanege iyo abari byo tekerejeho cyane kubyo bakubwiye nacyo ugeraho wowe haranira icyo ushaka kugeraho nko mugenzi wanjye yabivuze niba mfite icyo nshaka kugeraho ndirengagize ibyo mvugwaho kuko nta munsi umuntu batamuvuga uko wabo bayeho kose barakuvuga komeza tubwira ubwo rero nge ntago nakita ku bantu bambwira ngo ibi nubundi barabimbwira bibaza n'impamvu mbi barabikubwira bibaza n'impamvu mbyega ariko wenda nk'umotara ntwaye nkamubaza wenda ku kibazo runaka bikurikije nkuko nabyize ku ishuri mwumva nshinege ndambwira ati wowe tuzahura icyo gihe uzambwereka uriwe ndakomeza directrice urakoze cyane ndashaka kuzuzaho asiya urebye abantu simvuze ko ari bose simvuze ko ari amamotari bose cyangwa abafundi abana bagiye batwara inda benshi baziterwa nabo bamotari cyane rwose urumva amubeshesha 500 niba ari 1000 akorera 5 ku munsi cyangwa kumutwara giye ku ishuri niba yigaha kandi kuri namaguru abafundi uzarebe aba badamu bakotera barakotera nyine agahabwa 2 yatwaye 7 kandi yarangiza akajya no kumutereta muha 2 cyangwa 3 Reba rero domina yakoreye 7 nasiya yakoreye 10 ku munsi cyangwa 20 depend urumva birakomeye kuza kumubeshya ngo ndakugurira fanta arega buriya iyo asiya bigarutseho nduvuga ngo iyo yifuje ikintu runaka atakibona ngo nicyo bituma ajya muri za ngeso ariko urumva niba wabonye amafaranga ahagije aba yamaze kubona buri kimwe cyose oya wiga kunyurwa cyane asi aramukunze cyane afite ibisubizo biri strict kandi urabona ko umuhanda yawe urakariye njye Imana izamara duhere mutege rwose mara yanjye umuhanda yawe urakariye cyane aya buri ya gutwa profesi azana dutwara ko biri kose byongeye kandi wenda bano bana bo bakobwa barahuye n'ibyago bagahohoterwa iyo badashyigikiwe n'umuryango benshi barongera gahohoterwa nanone yego kubera yuko yahuye n'ikibazo cyane cyane wenda kuri yahohote wenda akabyara kuko ubwo twita tubibona bikagaragara uwo wese akabibona ntashyikigirwe ibibazo biriyongera kuruta ibyo yarafite mbere mu gushaka ibisubizo rero hari giye ashaka ibisubizo asubiye hahandi ubundi buzima bubi bwa buzima bubi cyangwa gasubira gushaka wa wundi wagira icyamuha nubundi kugira ngo nawe agire icyamu ugasanga noneho birusheho kuba uruhererekane uzasanga rero Buno mu buryo bwo kugira ngo byibuze tugabanye wenda na gatonya nga mu nyanja ariko byibuze bigaragara yuko ari cyo turi gukora urumva imigambi bafite intumbero bafite byagorana kugira ngo yisange yasubiye mu bwo buzima tere barayirakariye nawo tere barayirakariye cyane hari ibazo byinshi barahuye nabyo kandi urabyumva yuko muri abana 800 twahisemo 60 urumva na mahirwe bagize badagomba gupfusha ubusa uzarebe buri mwaka batangazwa babari hafi 2020 no muri iki gihe abana bamaze amezi 9 batiga byari ubundi buryo bwiyongereye byarayongereye cyane muri iriya myaka muri iriya mezi 9 yego bivuze yuko rero ubu ngubu nicyo gihe babonye nabo na mahirwe babonye batagomba gupfusha ubusa yego okay na mahirwe babonye batagomba gupfusha ubusa tugize ku isaha y'8 54:54 ari cyagize cyakibazo tutaza kukibagirwa wa muntu yatubajije na gisubizo 60 tubajije niba moto dufite zitazaba ari zihumanya ikirere yego ntabwo mu supplier umuntu azatuzana ama moto biri mu bintu twa muhaye liste ya moto ziza tuzakira zaba bana bakoka bazakoresha mu mihanda biri mu bintu dufite urutonde rw'ibintu iyo moto yacu nicyo ngicyo kirimo ndumva ikintu kijyanye no guhumanya ikirere natwe twifitemo inyungu
ne naga seke gafundi kie muzawuli zomoto zawuli zasans zai wana mwana zatani bira kwa zazindi zaj hanyuma si ambapo mazeni uherereye hehe harichinu mwavuze ati twebwe na customer care y'abana iri hari asi ndacyakugaruka cyane razuva ngo nakuvuze cyane isuzo bya bya umwana warawurakariye kandi ngenda byize nzagutega pe tuzahura nzakumenya asi customer care uzaha abantu bazaza bakugana ni kuba mota no kubakiriya ubwo se umuntu gutega kuhara mu muhanda mu motari se kugira ngo ngeze ukambiza kwa amafaranga customer care kene bari ya nihe buri awize cyo cyambere no kwereka umukiriya wawe kumwishimiye kumutega amatwi nubwo yaba ari kukuyoboza ataje kugutega ukamutega amatwi ukamurangira hagiye utamubwiye nabi kirinda kuvuga amagambo maba mukomeretsa kirinda kumwinjirira mu buzima mu gihe umutwaye nyine ukagendera kucyo yagusabye niba ari wa muntu ukunda kuganira abakiriya bakunda kuganira ukagendera mu kiganiro arimo nuje kurengera ngo winjire mu buzima bwe bwite turi rero wakiriye abasore cyangwa abagabo basekera izo ibyo byo zabimanaging ute si kibazo se directeur ni wakira abasore basekera ubakiranye na yombi ibyo ntibazabubahaye urwaho ibyo bibuzabimanaging ute koko ngaho mbwira nkuko nanjye nashaka kumwinjira mu buzima bwe bwite nanjye nimwakira musekera nago nzaba muhaye ngo aza kontorore life yanjye yose so mwakiranye nayo mbere gakomba kukwisanga mu buko mwakiriye yombi kuko anzaniye amafaranga nago nzaba mvuze ngo kuko nzaniye amafaranga ndakugeza ugi usigarane nimero yanjye nugera yimpamagare uje kunisha nimero yawe kugira ngo azaguhamagare ngo oya ari umuntu umugwamagara uje kugutwara uje kumutwara ari nuguhamagara kugira ngo akutesha umutwe ibi byose biteguye kuzahangana nabyo muri kuri tero uzajya ikintu ngomba kwirinda no kubwira nabo umuntu kuri wowe ntago ibyo bizakurangwa hanyuma rero wa wundi se uzabugutega ukwishyura buri kwezi agutwara buri gitondo ni umusore hari ibyo akubwiye ni umutuka cyangwa se ukamubwira nabi cyangwa se ukamubwira ubundi buryo none hakazana ibindi bintu kuri uzamusubiza iki kugira ngo ya mafaranga ye uyagumane ujye umutwa ni umuntu utwara ahantu kureba igitondo noneho yagwaye n'ikiraka cyo kwishyura buri kwezi noneho uwo muntu uzamwakira ute kugira ngo umugumane ayo mafaranga uyagumane kandi nanone serivisi umuha ibe nziza kuko afite ibyo yifuza wowe udashaka njyewe aramutse urugero ndamutse nkutwaye nkabona nta hari ikintu tutari guhuza buriya utabwiye umuntu ikosa rye ntago arimenya kandi ukagira uburyo kiri umubwiramo utamubangamiye cyangwa utari kumubwira nawe ubwo rero njyewe biramutse bibaye namwicaza umuntu tuba tuganira buri munsi umuntu twari iminsi 30 aba ari igihe kirekire ambwira ati rero aha naha ntabwo bingendera neza bitwarika nabi nabona ari uko ateye uburenganzira n'ubwanjye moto ni iyanjye na mpamvu yo kwangiza kubera amafaranga uburyo kimureka nakomezanya n'abandi akoga barigishijwe nekereza ko rero minota ni ibiri reka twakire n'umwenjeniye nawe atubwire reka nawe twakire umwenjeniye atubwire bwa bufundi bwawe kwiriye kubaka baba yede mukorana baki uzabitwaraho gute ugumana ku kazi kawe bosi wawe ni umugabo uri umukobwa mwiza bosi warakubona warize neza ufite ubuhanga ariko kuguha akazi harenze ibindi ako kazi kandi kaguye mu mafaranga menshi abenjeniye barahembwa ntugire ngo ni nka abandi bahembwa utuntu twa fake no uzabyitwaramo gute gutabura ako kazi ariko n'akazi kawe ukagumeho n'uwo muntu witwara n'imyo yatwara yawe iguma ari myiza yagira mikoro hari abantu babumva ko niba abenjeniyeri kenshi na kenshi abantu baduha akazi bo mu bwubatsi baba bashaka ngo ubanze ubahe icyo bashaka ngira ngo ndumva munabizi aho kugira ngo buriya umuntu akwangirize ubuzima ngo nuko abura amafaranga n'ubundi ni ikintu rya kigahita gishira byarutwa ukagenda ahandi ukajya gwiganda akazi aho kugira ngo wa muntu asiga kwangirije ubuzima n'andi agusigamo indwara zizakubamo ukarinda upfa ngaho mbwira rero ukuntu uzasezera ku kazi umwitwayeho neza kugira ngo n'ubutaha azabona ko yagukoshereje azakugarure muri kaka azavuga ati uriya mwana nari namuhote ariko arakora imyitwaro uzamugaragariza muri ya customer care mwizi customer care ya mbere ni ukwitwara neza ku bakiriya kubaka neza
utishye ibintu baguhaye ku buryo iragiye umuntu wamwubakiye neza akabibona ubutahara akurangira n'abandi bantu akavuga ati ngiye mfite umwana nizeye uzikubaka neza kandi n'umuntu uzi gutanga customer care ku muntu umuhaye akazi Tugana kumusozo kiganiro cyacu isa 10 yageze ngaho mbwira engineer mbwira ubugira icyo ubwira ubutumwa waha babantu bumva ko bakenye batafite ukuntu babayeho bahejejwe inyuma se nimva ngo namateka murumva abandi bantu bitwaga ukere ko sibo bahejejwe inyuma nibihe babayemo baciyemo babwire ikintu nababwira nibaheranwe n'agahinda kandi nibakomeze kwigunga bumve ko imbere yabo hari ibyiza byinshi cyane bategereje kandi ikindi nababwira abantu baba badafite ubushobozi tugerageze kwegera bagenzi bacu babona ko badukorera ubuvugizi tukabakorera ubwo buvugizi nabo basi bakagira icyo babafashamo niyo babyaba bice ariko ukagerageza kuba bagira icyo bagufasha muri ibyo bintu ico nashikaje kuba asi ikibazo ni kira mubajije nawe gira icyo ubwira abantu bumva ko wa muntu nyine ubona ubuzima bwa mubihanye kandi nubwo abantu tudakunda gusenga ariko njya mbona rimwe na rimwe ibyo bavuga ari byo bavuga ko Imana ibaho kandi baho Imana gusubiriza hahandi udafite icyo wakikora bareke ikintu cyose bajye mu nsengero bajya gusenga ngo barere amaboko naho nashakaga rero kuvuga ngo havugiye basenge ko twese turasenga ariko tunakore akora iki abigenza ati niba wemeye kubyara uwo mwana ni benshi baza kugira ngo dukuremo iyo nda bigende gutya na gutya ukavata oya njye umwana wanjye ndamubyara nuvuge ngo ndamubyara mutereke hariya ntagari nishye cyishati ni nkuko agashwe k'inkoko niko kajya gutora kugira ngo kashyire mu nda yako ntago ariko bizagenda umwana ukeneye kubaho akeneye kurerwa uzemera uhere hasi nuramo kubishyizemo ubushake ukirinda nanone ibindi bizaza gushika ngo ngwino tubane mufashe kurerwa uwo mwana ufite umwana mwiza ari umukobwa mwiza nzi ko azagira hagera niyihebe ngo aheranwe ngaho ugira ikintu ubwira umuntu ufata umwana wabyaye ari mutoya agafata umwana akirwa ku muhanda azenguruka amufasha ukuboko basaba ira nta mucurimo gye kenshi mbibona no na mbere yuko utarabyara uri umunebwe ari byo kigutunze none se yabigenza ate niba yarabyaye nta samba afite nta babyeyi baramwirukanye ababyeyi baramwirukanye azabigenza ate kamubwire sibyo ubuzima bwose burahura yego nubwo uyu ngwibazo yahuye nabyo waba atari byo nahuye nabyo ariko byose bisanga ko umuryango utabyishimiye akora iki mugira inama we ahere hasi yego nta gishora afite sibyo ariko urugero duhuye nkaza nsanzwe nkuzi cyangwa ntago mbanuye muri karitsiye twese turi abakene cyane nshaka kugenda nkaganiriza umuntu nkamubwira ati ngiye nshaka kuva nkagera aha kandi ari umuntu nawe ubabajwe n'uko ubayeho yagufasha ukagira icyo ukora erega niba yanasabirije bamuhaye niba afite icyo yakuyemo nagihereho akore umva reka mashimire cyane minota yagiye ndetse urakoze cyane Clement wakoze cyane yego murakoze kandi n'ubutaha ubwo tuzagaruka banakubwira n'imbogamizi akenshi bahura nazo cyane cyane aba bakobwa barahuye n'ibibazo by'ihohoterwa ku mbogamizi nyirizina bahura nazo muri rusange atari abanga bagusa ahubwo muri rusange ikita rusange bahuraho cy'ibibazo ni ikihe kibazo murakoze cyane tuzagara engineer wakoze yego gera mikoro shimire abantu babukomeye nakoze kutwumva mwe mudukurikiye tuzagaruka ubutatu babwire nibindi murabakobwa beza cyane kandi twagezeho bashoboye kuziteza imbere Asia wakoze cyane wakoze Emi nawe reka mushimire cyane mushyikano twabanyemo ego wakoze cyane nawe Jojo mushimire n'abakunzi bacu bose badukurikiye ikiganiro ni aguka tuzasubira ubutaha mwakoze cyane kubana natwe turabakunda aguka kandi waguri mikore n'imihigire yawe ikiganiro aguka ni kuva ku wa mbere kugeza ku wa gatanu saa munani kugeza saa kumi ni kuri Radio Imanzi 105.1 FM